Yesu tumwongera amashyi menshi. Nari mvuze ngo duhe Yesu amashyi menshi cyane. Yesu ni umwami, Yesu ni umwami, ari ku ngoma, azahoraho ibihe byose. Nari mvuze ngo Yesu tumuhe amashyi nanone. Yesu wakurinze, Yesu uguha umwuka wo guhumeka, Yesu uguha ubuzima, Yesu ukurwanirira, mukomeze mumuhe amashyi. Ni umwami, ni umwami, ni umwami. Ntabwo ari iby'akamenyero. Amashyi arayakwiriye, amashyi arayakwiriye, amashyi arayakwiriye. Yesu ni umwami, akwiye icyubahiro. Amen, amen. Nitwa Esiteri Mafubo. Mperuka hano kera, hashize imyaka igera kuri 3, ndi muri Belgique ahitwa Buruseli. Muri uriya mujyi niho Yesu yanjyanye. Yari yarabivuze, hanyuma arabisohoza. Yesu iyo avuze arasohoza. Hanyuma ndamushimira bikomeye cyane kuko yajyanye nanjye, hanyuma tuzamukana indege abandi basigaye, hanyuma turagarukana. Yesu arakomeye, ni mwiza, niwe wenyine mugumana abantu badahari. Ugeze ahantu badahari, mu mbeho nyinshi cyangwa hari ukundi kuntu bigenze, usigarana na Yesu, niwe musigarana bigakunda. Haleluya! Murasigarana abantu badahari, umuryango udahari, ibintu byarangiye, ugasigarana na Yesu, ukamwumva neza, ukumva uramwumva, kumva ni ibintu bifatika, ukamwumva. Amen, amen. Tujye kuganira ijambo rivuga ngo ibuka urukundo rwa mbere. Ibuka urukundo rwa mbere. Dusome Ibyahishuriwe Yohana, igice ni icya 2. Yesu yabanye nanjye mu buryo butangaje. Mana niduha uburyo ntarasubirayo, wenda nzaza mbivuge, ariko reka turebe ijambo riri mu Byahishuriwe Yohana, igice ni icya 2, turebe umurongo, turahera ku murongo wa 1. Yesu ndamukunda, yabanye nanjye, yabanye nanjye. Yesu ni umwami, ni ukuri. Aleluya! Abantu badahari, Yesu abana nanjye, Yesu yabanye nanjye. Amen. Ubu hari abantu bari kubyumva cyane. Urwandiko rwandikiwe Abefeso, aranditse ngo: "Wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti: Ufashe inyenyeri indwi mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu, niwe uvuga." Mwabimenye ko ariwe uri kuvuga? Aleluya! Aravuga ati, aravuga aya magambo ati: "Nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana, kandi warenganyirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaya, ni uko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Ni ukwibuka aho wavuye ukagwa, wihane, kora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri nkure igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Ariko rero ufite icyo ngushimira, ni uko wanga imirimo y'Abanikorayiti, iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana." Amen, amen. Ndashimira Yesu yuko ari umwami, kandi yuko hejuru ye nta yindi mana ihari. Bwana asifiwe sana. Aracyafite ubutware kuva namumenya kugeza n'uyu munsi, aracyabufite. Isi izarinda irangira agifite ubutware. Ni umwami, ni umwami ibihe byose. Amen. Yasanze Yohana i Patimo, amuha ubutumwa bukomeye bw'itorero. Ubu butumwa yahaye Efeso bwarebaga umuyobozi w'itorero, bukareba abakirisito b'iryo torero, hanyuma bukareba kuki impamvu natwe butureba ni uko ijambo rivuga ngo ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Bivuga ngo umuntu uri hano wese ufite ugutwi, ubu butumwa ni ubwe. Sifa kwa Mungu, aleluya. Ntego y'ijambo numva riri mu mutima wanjye, numva Yesu yampaye. Ni ukwibuka urukundo rwa mbere. Mwese muri bakuru, mwarakunze. Abana ndabona ari bakeya. Mwarakunze, abandi barashyingiwe, abandi barimo barakunda. Hari ikintu Yesu arimo arekarama, arashaka rwa rukundo rwa mbere. Amen. Yandikira, aravuga ngo: "Wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso." Yesu iyo agiye gutanga ubutumwa arabanza akivuga. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Arabanza akivuga, akavuga uko ari, kandi ntaba yibeshyera. Aravuga ngo: "Ufashe inyenyeri indwi mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi." Haleluya! Yesu ariyizi, yivuga neza. Yigeze avuga ngo: "Uwiyita Amena, umugabo wo guhamya, inkomoko y'iby'Imana yaremye." Yigeze kongera kwivuga, aravuga ngo: "Ndi urufunguzo, ndi Intare mu muryango wa Dawidi, ni njyewe ukinga ntihagire ukingura, nakingura ntihagire ukinga." Ariyizi, ni imfura mu kuzuka, kandi aradukunda. Yatwejeshejeho ibyaha byacu ku bw'amaraso ye, aduhindura kuba abami n'abatambyi b'Imana ye. Ndamukunda, ni umwami. Haleluya! Arivuga rero, yohereza ubu butumwa, abwira Abefeso, arababwira ngo: "Nzi imirimo yawe." Ndashimira Yesu ko atandukanye n'abantu, atandukanye n'abantu mu buryo butangaje. Ushobora gukora umuntu ntabirekonese, umuntu ntabimenye, ariko Yesu ikintu wakoze n'umutima wawe wose arabimenya, abyandika ahantu. Haleluya! Ukuntu wavunitse, ukuntu mbese wambitse abantu, ukuntu ari icyumweru cy'impuhwe, ukuntu wasuye abantu muri gereza, abarwayi wasuye, abantu wagaburiye bari bashonje, igikombe cy'amazi watanze, abantu ntago babifashe nk'ibintu biri sérieux, ariko Yesu we hari ahantu yabyanditse. Aravuga ngo: "Nzi imirimo yawe," ngo: "Nzi n'umuhate wawe, nzi no kwihangana kwawe." Iri torero ryari rifite kwihangana mu buryo bukomeye, kandi Yesu yararirebaga akarishima, kuko bari bafite imirimo ifatika bari barubakiye. Ryari itorero rya mbere Imana imaze gusuka Umwuka Wera, ba Petero, ba Yohana bagenda bakora imirimo itangaje, Imana ikayandika ahantu. Habayeho akarengane gakomeye, baciwe ibihanga, bajugunyiwe intare, barakomeza barihangana, Umwami Yesu arabyandika. Bwana asifiwe sana! Kandi Yesu yazirikanye gukiranuka barwananaga nabyo. Yarabandikiye, arababwira ngo: "Nzi neza yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, ibyo narabimenye. Nzi nuko wagenzuye abiyita intumwa nyamara atarizo, n'ibyo nabyo narabimenye, nabyanditse ahantu." Hanyuma hepfo aravuga ati: "Kandi hari ibintu ngushimira rwose duhuje, hari ibintu ngushimira, ni uko wanga imirimo y'Abanikorayiti, iyo nanjye nanga." Ukuntu umeze n'ibintu bindi mu mutima turabihuje, twanga ibintu bimwe. Mirimo y'Abanikorayiti ni iyihe? Biva ku mudiyakoni wita Nikora, yari uwo mu itorero rya mbere, hanyuma akorera Imana n'urukundo rwinshi, ariko bigeze hagati ararambirwa, ararambirwa, atangira gufata groupe y'abantu, atangira kubigisha ko ibyerekeranye no gukiranuka cyane bitakigezweho. Abigisha uburyo ki bazajya bakora amarépétition, bakaririmba, ariko ari ababeshi, bari abanyabinyoma. Abigisha ukuntu abantu bazajya baza gukora imirimo y'Imana, ariko ari abasambanyi, bafite abandi bagore ba kabiri cyangwa abakobwa babiri, batatu, basambana buri gihe iyo bavuye mu murimo w'Imana. Arabibigisha, Nikora arabibigisha, bitwa Abanikorayiti. Rero hariya aho ndi muri biriya bihugu hariho izi nyigisho zikomeye. Hari igihe umuntu aba hano gusa. akagira ngo mbese ni ibintu biri hano hafi. Hariya hari ibyaha mu buryo bukomeye, kandi mbona birimo no kuza. Hari Abanikorayiti, ntabwo bafite ubwoba bwo kukwigisha yuko uramutse mbese ugiye gukora akazi k'uburaya. Hariya nahabonye ibintu bitangaje. Reka mbabwire bikeya mu minota mikeya isigaye, hanyuma twinginge Yesu aduhe urukundo rwa mbere. Hari amasoko y'indaya nina harahari yemewe na leta, basi batanga imisoro. Hariya rero barahari. Hari ahantu kuri gare gutya, unyura muri gare imwe ntavuze, hanyuma iyo uhanyuze haba hari isoko. Baba bari ahantu mu kirahuri, baba bambaye ubusa, bafite akantu gatoya, ubundi baba bakureba. Kandi hari karitsiye y'abazungu bakora uwo murimo n'abirabura. Ukabona umuntu avuye hano akagaruka akakubwira ko afite akazi, kandi yagiye muri icyo cyiciro. Noneho ibintu bitangaje ni uko harimo abantu bafite abagabo, akaza akakudepoza ku kazi ugiye mbese gukora umurimo, akazi k'uburaya, ukagenda nyine, abagabo bakaza kukureba, amafaranga bayaha comptable, wowe bakaguhemba ku kwezi. Murumva ibintu bihari. Hari irindi duka rihari ry'ibitsina. Haba iduka ry'ibitsina, umugabo uba wenyine cyangwa umugore uba wenyine cyangwa umukobwa aragenda akajya muri iryo duka, akareba igipupe gifite igitsina cy'umugabo, akajya abaza ati: "Cyiza ni ikihe?" Bacomeka bakaryamana n'ibyo. Hari ibyaha, kandi wahagera bakakugira inama, bakakubwira yuko ngo ari ugufasha umubiri kugira ngo ukore neza. Hanyuma bamara kukugira inama, bakakubwira ngo ku cyumweru uzajye gusenga. Nikorayiti, mirimo y'Abanikorayiti. Aragufata akakwigisha. Mu gihe cyashize habayeho gahunda bayikoreye ni na manifestation, bigaragambya, bashakaga kwigisha abana isomo bita Evrasi, ariko bagashyiramo ukuntu abana bo mu wa mbere bagiye kwiga ibintu bita masturbation, kwikinisha, ukuntu bazajya babigisha kwikinisha ko ari ibintu bigirira neza umubiri. Muri première année, abana b'imyaka 14 gutyo bazi kuzamuka. Ubwo rero niba batangiye kubyigisha abana, byo biri no mu bantu bakuru. We araza akakwigisha, akakubwira ngo ntacyo bitwaye, umuntu ntashake, ahubwo intoki ze zikamubera umugabo cyangwa umugore. Imirimo y'Abanikorayiti. Kandi yarangiza akaza akakubwira ngo tujye gusenga. Hari ibintu biteye ubwoba, hari ibinyoma byo mu rwego rwo hejuru. Wowe ubeshya utuntu, ukabeshya utuntu, ukaniyanduriza ubusa. Abandi bahimba ibinyoma, bakabishyira muri dosiye, bakongera bakabihimba ibintu bitabaye, bakarira, bakajya berekana ukuntu byabaye kandi bitarigeze biba. Barangiza akakubwira ngo ni ugushaka ubuzima, akakubwira ngo mu gitondo tujye kuvuga ubutumwa. Nikorayiti. Hari ibintu. Kandi ikindi kintu gitangaje, hari ikoranabuhanga riteye ubwoba. Umuntu yurira indege akagenda ari umuhungu, kubera ko hariya hari ikoranabuhanga rikomeye. Waba ukunda kuba umukobwa, baraguhindura neza, bakaguhindura, bagashyiraho n'igitsina, bagashyiraho n'amabere. Waragiye uri umuhungu, hakagaruka umukobwa. Ikindi kintu gihari gikomeye, agenda nyine, agenda yumva azashaka umuhungu cyangwa bagashakana nyine. Muzi ko Imana yavuze ngo umuhungu n'umukobwa bahure bakore ubukwe. Ntabwo ari byo bihari. Umuntu aragusuhuza ukagira ngo ni urukundo rusanzwe, ariko hashira akanya akakumvisha ukuntu umuhungu n'umuhungu bagiye kubana. Barabana kandi bakaryamana, nyine bakabana. Murabyumva icyo nshaka kuvuga? Ibyo bintu Imana ibyanga urunuka. Kandi barangiza bagashaka kuza mu rusengero gusezerana. Birahari ku isi yose. Ibyo bintu Imana irabyanga. Kandi si abahungu gusa, n'abakobwa ku bakobwa. Bakobwa harahari, hari ama couple barabikora kandi bagashaka kuzana abana, barabazana bakabadopta, bakajya bababwira ngo uyu nguyu ni mama papa, uyu ni mama mama. Mwumve ahantu ubwenge buri kujya. Yarangiza agashaka kuza mu rusengero gukora imirimo y'Imana. Abanikorayiti. Hari n'ibindi byinshi. Ibyo bintu biriyo rero birimo birambuka biza. Ibyo bintu biriyo birimo birambuka biza. Niyo mpamvu Yesu yabwiye Abefeso, arababwira ngo hari ikintu mbashimira, ni uko mwanga imirimo y'Abanikorayiti iyo nanjye nanga. Uko kuntu ndi kubivuga, ukumva birimo birakurya mu mutima, ukumva ni ibintu birenze. Kandi ikibazo ni uko ubwo hariya biri ku mugaragaro, hano byatangiye kuza rwihishwa, ku buryo babirimo, abahungu n'abakobwa n'abagore bari masturba, ugasanga intoki zabo zabaye abagabo babo. Ibyo ni ibintu Imana yanga urunuka. Ariko Yesu atuma kuri Efeso, arababwira ngo ikintu wowe ndi kugushimira ni uko wanga iyo mirimo y'Abanikorayiti. Ndimo ndabigushimira, ndimo ndabigushimira. Iyo mirimo y'Abanikorayiti y'ibinyoma no kubeshya no kwirirwa, araza akakwigisha, akakubwira ngo hariya bagira ibintu bya copain na copine. Umuhungu n'umukobwa bidekaraye ko bakundana, baratahana bakajya biryamanira, bakaza kurepeta muri répétition, nta kibazo. Babigize ubuzima busanzwe. Icyaha cy'ubusambanyi ni ibintu mbese byoroshye byoroshye, ariko ku Mana ni ibintu bikomeye. Yesu aboherereza uru rwandiko, arababwira ngo mwebwe mfite icyo mbashimira, aleluya, nuko mwanga iyi mirimo y'Abanikorayiti. Ababwira qualité nyinshi bafite. Ndimo soza, ngeze kuri uyu murongo. Ubundi wumvisha iri torero ukuntu n'amateka yaryo, ukumva ukuntu Yesu yarishimye, akarishima imirimo, akayishima kwihangana, akayishima buryo ki bafite umwuka wa discernement, nta muntu ushobora kubabeshya, akabashima buryo ki banga imirimo y'Abanikorayiti, ugira ngo itorero ririmo rirazamuka, ibintu bimeze neza. Ariko namwe murabizi, iyo umuntu akubwiye ijambo akongeraho ijambo rivuga ngo ariko, byose aba abyishe. Iyo akubwiye ngo ndakubabariye, akongeraho ariko, murumva biba byuzuye? Ntabwo biba byuzuye. Hanyuma Yesu arababwira ngo ariko rero mfite icyo nkugaya, mfite icyo nkugaya, ndagifite, ni uko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Hari urukundo wahoranye ugikizwa, hari urukundo wahoranye ucyakira Yesu, hari urukundo. Kandi reka mbabwire, niba njyewe mbasha kumenya ko umuntu ankunda, tukaganira nkarwumva urukundo, nkarwumva, Yesu uri mu ijuru abyumva kurutaho. Azi ko watakaje urukundo. Araribwira ngo ibuka aho wavuye ukagwa, subiramo, isubiremo, isubiremo, subira mu myaka yawe ucyakira Yesu, ugifite imyaka 15, ugifite 16, ugifite 20, ucyakira Yesu. Usubire inyuma, wisubiremo, urebe ahantu wakundaga Yesu, hanyuma wongere wisubiremo, urebe ahantu watakarije urukundo. Iyo umuntu yagiye mu mujyi. Hanyuma yagera mu rugo agasanga yibagiwe imfunguzo. Aravuga ati: "Reka ndebe ahantu nanyuze. Nanyuze ahangaha, nanyuze aho bagurira amasaha, nyura aho bagurira amatelefone, nyura aho bagurira ibintu." Uwo muntu arahibuka, akagenda agashaka, akavuga ati: "Reka ndebe ko nabona imfunguzo aho nazitakarije." Akavuga ati: "Niba atari aha, ni ahangaha." Agakomeza kugeza igihe aziboneye mu ntebe y'ahantu yari yicaye. Umva icyo Yesu agusaba. Aravuga ngo isubiremo, isubiremo cyakira Yesu, urukundo wamukundaga, urebe, usubiremo, hanyuma urebe ahantu hari ahantu warutakarije. Kandi kubera kubaho mu buzima bugoye buruhije, harahaje abantu benshi batakaje urukundo bakimara gupfusha. Ni ibintu bikomeye bikomera mu mutima. Iyo ubuze umuntu wakundaga, ni ibintu bikora ku mutima. Bikimara kuba, urukundo ukunda Yesu wararutakaje, warutakarije aho. Abandi batakaje urukundo umuntu akinjira mu buzima bwabo. Hari igihe ubana n'umuntu akakwinjirana, yakwinjirana, urukundo wakundaga Yesu rwose rukavamo, ugasigara wubatse kuri uwo muntu. Reba ahantu warutakarije. Nubwo wakomeje gukora imirimo, nubwo wakomeje gutura amaturo, ariko watakaje urukundo. Reka mbabwire impamvu Yesu arimo asaba urukundo. Ni uko najya kuza, ntabwo azaza ari umukoresha uje gutwara abakozi, ntabwo azaza ari umwubatsi uje gutwara abafundi. Azaza ari umukwe, natwe turi abageni. Niyo mpamvu ari gusaba urukundo. Ibuka aho wavuye ukagwa. Azaza ari umukwe. Yesu agiye kuza ari umukwe. Naza azatwara umugeni. Kandi urabizi, nawe ukiri umusore, impamvu wahisemo umugore wawe ni uko wabonaga ko agukunda. Naho yakora imirimo myinshi ate, naho yakumesera gute, urukundo rutakirimo wumva ntabwo ukimufitiye. Ntushobora kumutwara adafite urukundo. Ibuka aho wavuye ukagwa. Subira mu buzima bwawe, wibuke ucyakira Yesu, wibuke ukihana. Ukihana wambaraga neza, wambaraga neza, wumvaga wajya imbere y'iteraniro utaba ikigushi imbere y'abantu. Ariko ubu ukuntu usigaye wambara, no mu isoko n'ahantu hose, abantu bose babona amatako yawe, urumva ugikunda Yesu? Ibuka uko wamukundaga, wafataga ibihe ugasenga. Iyo ukunda umuntu, uba wumva abantu bose bagenda mugasigara muganira. Ariko iyo ufashe igihe usenga, uvuga iminota 2 ukumva birashize. Ibyo byerekana ko utagikunda Yesu. Yesu ahantu ari muri iri teraniro arimo arakubwira ngo ibuka urukundo rwa mbere. Wibuka ko ukimara gukizwa, Yesu akiguhamagara, nta binyoma wari ufite muri wowe. Ibinyoma ni iki, cyangwa kubeshya ni iki? Ni igihe usohora ibintu mu kanwa bidahuye n'ibiri mu mutima wawe, kandi ukumva bigucira urubanza. Igihe ureba umuntu ukamusekera kandi uzi kumwanga, burya ni ibinyoma uri gukora. Igihe bakubwiye ibintu ukaseka, ukavuga ngo uzabikora, uzi neza mu mutima wawe ko utazabikora, birya ni ibinyoma. Ariko ukikunda Yesu, waharaniraga ikintu cyose kimunezeza. Ubu usigaye witwara ute? Usigaye uvuga ute? Iyo uryamye nijoro ubigenza ute? Ibuka aho wavuye ukagwa, wihane, ukora imirimo nk'iya mbere. Umva menace Yesu ashyiraho, ariko impamvu ayishyiraho. Ni uko agira ngo nahagarara ku bicu uzamusange. Aravuga ngo kuko nutabikora nzaza aho uri vuba, nkura igitereko cy'itabaza cyawe ahacu, nutagaruka ku rukundo rwa mbere. Nibyo koko uraririmba, nibyo koko uvuga ubutumwa, nibyo koko usura abarwayi, nibyo koko ibyo Yesu arabigushimira, ariko mu gihe utagifite urukundo ngo arwumve, aravuze ngo igitereko cy'itabaza azaza giterure. Kandi ibi mvuga byarabaye muri Efeso. Efeso ubu ngubu iri muri Turukiya, niho iri. Babanye n'ububyutse ibinyejana 4 byonyine bakora, hanyuma nyuma yaho baragenda baragwa, baragenda bamera nk'abandi, bambara nk'abandi. Yesu abashiramo, ubwiza bwa Yesu bubashiramo, basigara bavuga ariko nta kintu kikibarimo. Binyejana 4 nibwo bagize ububyutse. Ubu iyo ugiye kureba, 99% hari abasilamu. Igitereko cy'itabaza cyakuwe ahacyo. Ijambo riravuga ngo kuko wankunze akaramata, nicyo nzagukiriza. Amen. Ibuka aho wavuye ukagwa, wihane, ukore imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri vuba, nkura igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo, nutabikora. Arangije ararishimira nk'uko nababwiye. Muri iki gitondo ndimo kumva Yesu yavuganye natwe, kandi yavuze. Impanda iravuga vuba, kandi nitanavuga urupfu rurimo rurakomanga. Abantu bazazuka bonyine ni abantu bazaba bafite urukundo bakunda Yesu, nibo bonyine. Si abakoze imirimo myinshi, nayo ni myiza, ariko ikintu kibanza ni urukundo. Kubera ko nje vuba, hari umuntu washatse kunsura, ndamubwira nti: "Se kutaza kunsura?" Arambwira ati: "Ndi gushaka ikintu nzanira umuzungu." Niko banyita rero. Umuzungu sinaza kumureba nta kintu muzaniye. Aragenda ajya kugura imbuto n'ibintu byinshi, bazi ko nkunda imbuto. Hanyuma aza ariko afite inama, arabitanga. Ngewe ntitwabonana, sinamubona, ariko ndabibona. Bukeye ntiyaza, bukurikiyeho ntiyaza. Ndamwandikira, ndamugana: "Ibintu wohereje ndabigushimiye, ariko ni wowe nshaka. Narabibonye, bimeze neza, abana barimo bararya imbuto, ariko ni byiza, ariko ni wowe nshaka." Mwumvishe icyo nshaka kuvuga? Mwabyumvishe? Ibintu byose wakora, ibyo wakora utibutse urukundo rwa mbere, ngo Yesu abe muri wowe, wongere were, ukiranuke, ushakishe uko wakiranuka, urareka gusomana, urareka gukaresanya, urareka kwikinisha, uratanga icya cumi, urera, amaraso ya Yesu arakweza agutunganye, usubire mu rukundo rwa mbere. Impanda nivuga amaze azakujyane. Muhaguruke dusenge Imana, igihe kirarangiye. Reka ndarike umushumba azadufashe gusenga, ariko mbere y'uko asenga ndashaka kwinginga umuntu wese watakaje urukundo. Navuze ibintu bikomeye, ndi kubyumva, ariko kandi byinjiye mu mutima wawe. Umuntu watakaje urukundo, uru rukundo mvuga abari kubyumva ni abarwigeze. Iyo warwigeze urabyumva nyine, byumvwa n'abarwigeze, ariko hari n'abandi Yesu ashaka kuruha. Hari umuntu warutakaje ari kubyumva mu mutima we. Mwese ndabasaba ngo muhaguruke. Abantu bicaye bose ndabasaba ngo bahaguruke, kuko tugiye kwinginga Imana, tugiye kwinginga Imana idufashe. Ndashaka kubwira abantu batakaje urukundo, bakaba babyiyumvamo, bakaba bumva hari ahantu rwatakariye. Kandi ikintu Yesu avuga, aravuga ngo wibuke aho wavuye ukagwa, wihane. Ntabwo ari ukwihana muri rusange, urashaka ahantu rwatakariye. Niba ari Claude warukugwishije, urabwira Yesu ngo ni Claude nguyu, urabivuga. Mbese niba ari Arisa wabikoze, uravuga uti: "Ni Arisa, niho byanyuze, ariko ngwino ungirire neza." Niba ari urubyaro wagize bigatuma uba occupé n'urubyaro, Yesu ukagabanya urukundo, uravuga uti: "Ni urubyaro, rundindire, ariko ndagarutse." Mbese ahantu niba ari ubusambanyi wakoze kugira ngo bagupromotinge, uravuga uti: "Burya ni akazi nashakaga." Ubitungaho agatoki, uvuga uti: "Ni wa mushefu twaryamanye." Birebe, birebe, urukundo rwaragabanutse. Urakivuga icyo kintu, ukibwire Yesu. Yesu uri mu ijuru arimo arabireba. Niba ari inzoga zakugize imbata, ukaba uzibika muri firigo, ukaza umaze no gusomaho, uravuga uti: "Ni ziriya nzoga, ndazinywa, byarananiye, byarananiye, bituma ntagukunda nk'uko bikwiriye." Urabitunga urutoki, ubitunga urutoki, bibwire Yesu. Hanyuma numara kubibwira Yesu, ndamukunda, ni umukunzi, ni umutunzi w'imbabazi nyinshi, yiteguye kukubabarira kubwo kumwizera. Mana Data wa twese, imisozi itarabumbwa, isi itarabaho, wari uriho. Inyenyeri zitaragera mu kirere, wari uhari. Izuba ritaramanikwa hejuru, wari uriho. Ubutaka butaratandukana n'amazi, wari uhari. Uri Imana iri hejuru y'ibintu byose. Hejuru yawe nta yindi Mana iriho. Ayaya, nta yindi Mana iriho. Urakomeye, urihagije. Tugushimiye ko watanze Yesu kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Tugushimiye ijambo ryawe, tugushimiye ko utuburiye, tugushimiye icyo udushakaho. Uyu mwanya turasenze, twinginze Imana yumva kandi igakora ngo uhindure imitima y'abantu bari hano sejemu. Duhe urukundo, twongere tugukunde. Fasha aba babyeyi, fasha aba bagabo, tabara aba bapfakazi, tabara izi mfubyi, fasha aba baririmbyi bagize inama nyobozi, abashumba n'abarimu. Mutakatifu, urashaka ko twongera kugukunda. Kura ibintu byose mu mutima wacu bimitse bakabigira ubwa mbere. Byose tubikuyemo, ni wowe wenyine uri hejuru. Mana, duha urukundo tugukunde. Yesu, urakoze, turagushimiye. Baba mutakatifu, ugize neza. Ndagushimiye ko wongeye kurema, ngushimiye urukundo wongeye gutanga, ngushimiye umunezero wongeye gutanga, ngushimiye ibyishimo wongeye gutanga, ngushimiye kwirinda wongeye gutanga, ngushimiye imbaraga wongeye gutanga, ngushimiye Umwuka Wera wongeye gutanga. Ndagushimiye, ndagushimiye, ndagushimiye ko amagufa ari mu kibaya wongeye kuyahuza, akazaho imitsi, akazaho inyama, akashyiramo uruhu, ukongera ugakoresha abantu, wabareba ukabishimira. Uhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Aya mashyi ni ayawe, Yesu.